Iyambarire uvemo, byanze bro, iyambarire. Reka Wowe noneho ntabwo nkubwire wantwara neza, umugabo. Sibyo? Umugabo wawe mugumane, ntabwo Urashaka mukeneye. kongera kumufasha, umufasha si iki? Njye ntabwo Banza mukeneye. wifashe, reba ukuntu umeze, reba iyo nkweto wambaye. Mu diaspora ngo ejo bundi yakurira indege. Umudiaspora usa gutya asabaho, wasanga yaranabeshye. Ngombwa ya Uvuga ko ari umugore w'umugabo, umugore w'umugabo aravuga akambara gutya Uyu nguyu akagenda. ni umukonjariva, uyu ni umukonjariva. Umugore w'umugabo Reba imbeho yambara afite gutya yonyine. akagenda. Abantu mwagumiye ko mwatawe umutwe, ahubwo niwe wasaze. None ugiye gusara n'ibirenze, ubu se wajya uhora utanga Umva amafaranga nkubwire, kugira ngo dada, bagukunde? Sibyo? Eh, yewe, Ntabwo Mana yanjye. ntabwo Umva, nagumiwe, warayobye, ubwo urajya uhora nagana utanga nawe. amafaranga bagukunde. Reka, reka. Ubu se uzajya uhora ukorera abagabo, uzageza ryari? Kugira ngo Njye ntabwo amukunde. Turebe noneho njye nzahite mwica, mwereke ko noneho akabakeba nta mikino. Umva nkubwire rero, nta Nzahita mwanya wabyo mwica. mbafitiye. We yaramusajije atoragura amasashi, ariko we noneho nta n'uzamubona ari ku musozi. Nzamuroga ubuzatuma atazongera kugaragara ku isi. Shana niba ufite amafaranga yo kujya, uzabikore. Akuze umuntu ugutwara umugabo noneho. Yes, reka nizere ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro, mwe mudukurikirana 5 kuri 5. Muraba agaciro ntangire mu gihe mufata umwanya wanyu mukurikirana ibintu byacu. Jya muri kumva ni mu rundi platform, ni Buja Vibe nk'ibisanzwe. Wibutsa ko inkunga yawe ikenewe, commentaire yawe niyo nkunga, kuko uzaduha ibitekerezo tubone ko igigomba gukorwa n'umuntu twakoranye nawe abona ibyo agomba gukosora mu byo yakosheje. So imbere ya kamera zacu kumwe n'abantu babiri kano kanya, kuba bicaranye ndabizi bitunguye benshi, ariko ntabwo turi bujye muri byinshi, dore imvura igiye kugwa. Tuganire ku by'ingenzi kumwe no mu diaspora wasenga ni bendwa hamwe niwe na mugore umugabo umwe. Nguyo no mu diaspora. Ko bisetse? Ni umudiaspora, njye ndi umunyarwanda. Adasa n'amafaranga. Meze bite mabuja diaspora? Imeze neza, amakuru yanyu semwe? Turaho. Amafaranga aracyahari yaho mani, uracyayafite? Of course. Atacyahari. Njyewe ntabyo ndi kubona. Mabuja, uyu muntu bamuzi? Mm-mm. Kora kwigisha ko wampamagaye kuri telefone umubwira ngo ndashaka guhura n'uriya muntu nabonye akorana ikiganiro n'umugabo wanjye, mbwira ko utamubonye. Nshaka kumureba live, nshaka kumureba live. Wagira ngo yambariye ayawe, wansekeje. Yego sha, ndabona yarayabyinyemo, arasa neza Mabuja, nyine. ikintu gihari rero, uyu nguyu ni wa mukobwa Bush mugabo yatubwiraga warize aho man, akajyamo ibiceri n'ibiki n'ibiki, birangira habaye ibibazo. Bush niho yahuye na bwa burwayi waratubwiye ko waje kubimenya nyuma, utari waramenye mbere hose. Ni uyu nguyu yavugaga. Byakira ute ko mwica? Ntabwo nari muzi tu, ntabwo nari muzi, ariko ndamubonye. Umuntu wagutwaye umugabo. Yaramutwaye, ariko ntabwo nari mbizi nyine, ntabwo nari nzi ko ari uyu nguyu, ariko ndamubonye. Byakira ute? Ntabwo mbyakiriye neza. Wari ubizi ko ukurusha amata gutwara ipusi se? Ukurusha amata gutwara ipusi, yego. Mama, noneho watwaye ipusi nta nubwo watwaye umugabo. Nyine ni urugero nguhaye. Ewe, nimba ari ipusi ijyana. Ariko naramukugaruriye. Oya, nimba ari ipusi ijyana nzashaka abandi. Naje kumukugarura kuko nasanze nta mari murimo. None se wowe n'uyu ndi yatwaye umugabo undi, ahubwo we ko wanamuha n'amafaranga akayaha uyu nguyu? Nyine naruhiye abandi. Ngende bavuga ngo umuntu aruhira abandi. Ukimenya ko uriya mujama wenda yari asanzwe afite n'umukobwa bakundana, kandi mu myaka yose mwari muziranye, ukibona cya kiganiro wabyakiriye ute muri wowe? Nabyakiriye nabi nyine, urumva umuntu narababaye kuko byaranantunguye, ntabwo nari nzi ko amufite, ariko nyine nagerageje kwiyakira ndabireka, ntabwo ati nagumane nyine bye. Wasoje mukeba wa gatatu mwana. Ntabwo namusuza, ahubwo wampa n'inkoni nkamuzitura mukeba. Bayigushakire. Nimba ari ikintu nanga ari ako kajambo ngo mukeba, ahubwo ndumva nanagenda ntanaguma nicaranye nawe. Hari ikintu cyabaye rero duheruka gukora ikiganiro. Ya mugabo wanyu yavuze ngo reka karanabikubwira niba utarabibye ikiganiro, yavuze ngo reka nshimire uriya mukobwa nubwo wenda namuhemukiye n'ibiki, akampa amafaranga nkakoresha ibintu bitari ngombwa, nari mfite umukunzi mwa cyagihe nari narabimuhishe, reka ndamushimire ku byiza yagiye angirira kuko yarandengeye, yamfashije byinshi. Ibyo bintu, ayo magambo akiyavuga, uyu nguyu yarakaye cyane rero bahita bashwana. None se ikamwibarize, wowe umuntu akugiriye neza ntabwo wamushimira? Ubu se wamugiriye neza hiki? Ahubwo wowe wihutira gutwara abagabo b'abantu utabanje kubaza. Mbere yo gukundana n'umuntu, wajya ubanza ukamenya amakuru, nimba nta wundi mugore afite, nimba ari umusore cyangwa se nimba ari umugabo. Ibyo ntabwo nari kubyitaho ngo Wowe mbaze. Wahise uhuruduka ngo urashaka kumuha amafaranga. Amafaranga se yabonaga amafaranga atazashira, cyangwa amafaranga yakibagiza umuntu bakundanye imyaka 7? We wamuhaye amafaranga nta n'igihe mumaranye. Noneho ngiye twari tumaranye imyaka 7. Vraiment, ayo mafaranga amuhaye angana iki? Yagura imyaka 7? Noneho reka nkwereke, sibyo? Amafaranga uvuze ko ntacyo yamaze, mwana mufite aho muba, iwabo bari bafite aho baba, wasa gutyo. Twari tuhafite kuko namwe Si wacuruzaga idodo se ku gataro? Ego mana yanjye, none amakuru wari uyafite? Ego. Kuki se wari uzi ko ncuruza dodo, warangiza ukamugabanya amafaranga? Kuri waje kwamenya gute se idodo yacuruza? Njyewe Yabikuye. Namuhaye amafaranga. Wari umuzi We n'uyu nguyu? Yambwiraga ko ari sister we. Bwo kari sister wiwe. Wibuke neza, nabajije ngo se sister we yagiye he? Ambwira ngo sister ngo ntawe uhari, sibyo? Amazi se sister wawe waje kumufasha ko iwanyu wabafashije? Ambwira ngo yego. And then ejo niza kubona ariko ngo ni umugore we, agata wowe okay, wagize neza. Sha, iyo uhuye n'impumyi urayihumura kabisa, ntacyo atakoze. Impumyi? Nawe ishime. Uyu yari impumyi, none baramuhumuye. Umva, yarakwakije ngo ni umusore, nawe urasara. Ariko Ubundi se ko yakuretse vraiment, nawe amafaranga akayatesha agaciro? Erega buriya urukundo nirwo rwa mbere. Ibyo nta kintu bitwaye, sibyo? Kamwe ukuntu njye ntanahombye. Ariko hari abantu reka ngeze commentaire nyinshi cyane, abandi commentaire zivuga ngo aba ngaba baraje basare, ntabwo wigeze wongera gutekereza uriya mutima, ngo baraje basare, bamugiriye impuhwe ngo mugiye gusubira mu rukundo, ahita aza agaragaza umugore. Urumva bari bagaragaje tuba tugiye gusubira mu rukundo, cyagiye namubabariye, mubwira ati okay, nta kibazo, gusa unyisanzureho, icyo ushaka wongere umbwire, nongere ngufashe, nta kibazo. Ariko umufashe Ukore umufashe iki? Fondation nanone. Abantu mwagumiwe ko mwatawe umutwe, ahubwo niwe wasaze. None ugiye gusara n'ibirenze, ubu se wajya uhora utanga Umva amafaranga nkubwire, kugira ngo dada, bagukunde? Sibyo? Hey, yewe, mana yanjye. Ntabwo Umva, nagumiwe, warayobye, ubwo urajya uhora nagana utanga nawe. amafaranga ngo bagukunde. Reka, reka. Ubu se uzajya uhora ukorera abagabo, uzageza ryari? Kugira ngo Njye ntabwo amukunde, nayamuhaye. ubwo ni nkuko yafashe. Njye ntabwo nayamuhaye kuko Yari ari nga kumufasha nkunde. iki? Nk'umuntu bakundana, ariko mubare gupanga Dodo se ntabwo zari zidutunze? Zari Yari ari wenda kumufasha iki? Zari Hari etaje zibatunze. twayubatsemo se? Hari ikibanza twayaguzemo se? Wari uzi ko ari kuyakura hehe se? Nimba naranayariye, sinari nzi ko ariwe wayamuhaye. Iyo uhuye n'impumyi urayihumura. Ubimenye rero, sibyo? Amafaranga y'uyu nguyu ntabwo arika, nyamara buriya kuganira nawe muhuze mu b'inshuti ayiwe. Ntabwo inshuti njyewe, ntabwo naba inshuti n'umukeba, ahubwo kereka unyagerageje inkoni nkamukubita. You never know, baby girl. Ndebera we, ubu se ubu nkawe abantu hari umugabo? You will see. Imbeho yamwishe, yakonje, yashushe, yenda gupfa. Oya. Ariko reba nk'umuntu watwara umugabo vraiment. Urambona we watwara Urumva uri umugabo, mwiza do, do. cyane. Cameraman uri kumubona? Yifubitse, yakonje, reba ukuntu umeze. Ariko nshaka nakuramo n'uyu mupira, ariko we ntabwo Turebe, urabona cyangwa? Ahubwo winkuraho utananyanduza. Ndebera we, ndebera ngo ikintu kimeze gutya ngo cyantwara umugabo njyewe. Nta muntu wantwara umugabo, nimba unabitekereza. Niyo wamuha noneho amadolari arenze n'amadolari, dushyiraho n'amapawundi, we ntabwo wamujyana, uzayamuha bifata ubusa. Imyaka 7 tumaranye ntabwo wayitesha agaciro, ahubwo wowe wayobye. Iyambarire uvemo, iyambarire. Iyambarire uvemo, byanze bro, iyambarire. Reka Wowe noneho ntabwo nkubwire wantwara umugabo. neza, sibyo? Umugabo wawe mugumane, ntabwo Urashaka umukeneye. kongera kumufasha, umufasha si iki? Njye ntabwo Banza mukeneye. wifashe, reba ukuntu umeze, reba iyo nkweto wambaye. Mu diaspora ngo ejo bundi yakurira indege. Umudiaspora usa gutya asabaho, wasanga yaranabeshye. Ngombwa yambara ikabutura nko kwawe Njye se? ntabwo nayamuhaye kuko mukeneye, sibyo? Umva. Ahubwo ngiye Muri dodo zanjye ncuruza biransa, reba ukuntu umeze, reba ukuntu nsa. Oh. Wambaye imyenda ihenze kurenza iyo. Umva, ndarenze bro, ndakubiye kuva hasi kugera hejuru. Ibyo wambaye birahenze kurenza ibyo. Bwareba, yikubitse, yakonje, yapfuye urupfu, mana None yanjye. abantu bose bifutse nuko Noneho ntazi no kuvuga kuko byamunaniye, yabuze K'abagabo buzuye. Nta mukeba ugira ijambo. K'abagabo buzuye, buri muntu wese yashatse umugabo wiwe, uriya mujene mukamurekera ubu. Wanjye kuko n'uwanjye. Ukamwashwanye ase umugabo ko kumvishe ko undi Ariko nanamusubiraho, nanamusubiraho. Neza ko n'ubundi wowe ibyanyu bihora ari hasi hejuru. Kubera ko ari umugabo wanjye. Ni umugabo wawe. Twasubirana tutasubirana. Twasubana, ariko uyu nguyu njye ntabwo umva, abakeba ntibashobotse, abakeba ni ibigoryi, abakeba nta bwenge, abakeba bahora bahengeza, nta n'inturo bagira. Njye noneho reka nakubwira, umugabo wawe simukeneye. Kandi umukeneye Sibyo? uzamuha amafaranga utamukeneye. Uribuka? Ibyo byararangiye. Uribuka umugabo wawe ari Naramurekeye. umusazi mu gasozi katoragura amashashi, ko yamugiriye impuhwe birarangira. Aho yari Ibuka se ko ubundi yari anahazi. ibyabaye ko byakomeza bikongera bikaba. Ntabwo ari impuhwe, ubu afite uburozi bwasaza umuntu, yari ari gutera ubwoba ngazongera musaze turebe, noneho njye nzahite mwica mwereke ko noneho akabakeba nta mikino. Umva nkubwire rero, nta Nzahita mwanya wabyo mwica. mbafitiye. We yaramusazije atoragura amasashi, ariko we noneho nta n'uzamubona ari ku musozi, nzamuroga ubuzatuma atazongera kugaragara ku isi. Shana niba ufite amafaranga yo kujya uzabikore. Ariko uzi umuntu ugutwara umugabo, noneho ureba umuntu nk'uyu akantwara umugabo? Egumanira imari, gumana imari yawe rwose. Arashaka Pe. kongera kumufasha, amufasha se amufasha iki? We se arifashije? Ubufaranga bwamushizeho yirirwa yohereza abagabo amafaranga. Amamiliyoni yiwe. Urabizi neza se? Yarayamuhaye amushiraho, yarayamuhaye asigarira aho ngaho. Oya. None yataye umutwe ngo arashaka kumbona. Aho imyaka yageze ntabwo igihashira. Mwese reka maze nkwaza akabazo k'amatsiko: waramufashije none urakennye, uragira ngo nanjye ngufashe? Mfashe iki se? Ubwo ufite iki? Mbwira Nawe ubwawe ntiwifashije. Mbwira nimba washonje ngufashe, ahari Oh. wasanga washonje. Oya, humura, ntabwo Umva, ndashonje. wanyobeyeho. Ese ubundi mwarongeye murasubirana umugabo wawe? Ubwo se bazi n'ahari? Arongera musaza. Zahari umunsi mwararanye cyangwa mwirirwanye? Shahari ndahazi. Oh. Mbwira muhamagare wumve. Ndagukomeje. Ahubwo wowe wabuze uwo wongera guha udufaranga. Uzi abagabo Uwanjye ntabwo muzasubirana. Uzi abagabo hari ukuntu bangana? Uwanjye ntabwo muzasubirana, noneho ngiye kukwemeza. Hari abagabo benshi mu bahari rero, uriya wawe ntabwo mukeneye. Uragaragara nk'uwigeze umugabo. Reba umugore w'abagabo ukuntu asa. Hari Wowe icyapa se kikwanditseho ko ufite wowe umugabo? uragaragara nk'uwigize umugabo, uzirirwa uyamarira uyatanga ngo bagukunde, ntagire n'ukwitaho. Ntabwo asa neza ko kure. Umva nkubwire rero. Ubundi ubwiza bw'umugore urakeka burebera he? Byonyine physically, inyambaro. Aho ukeka wowe Aho ukeka. None se ko avuga ko ari umugore w'umugabo, umugore w'umugabo aravuga akambara gutya Uyu nguyu akagenda. ni umukonjariva, uyu ni umukonjariva. Umugore w'umugabo Reba imbeho yambara afite gutya yonyine. akagenda. Abasore uburyo duteye, baza abasore uburyo duteye, hari abagore tugira abo kuba twasambana nabo gusa, hakaba n'abagore tujya kumva ko twabana nabo ubuziraherezo. Wowe wumva ko umugore wa nyawe ari uwuhe? Umugore wa nyawe ni nkanjye. Wowe. Banza. Wowe uri umugore wa nyawe, umugore Yes, mu rugo. Ni umugore wa nyawe. Oh. Kuko barakwanze bakuriye utwawe barangarukaho. Sawa nyine, uri umugore wo mu rugo. Kamerama, reka tube twugamye imvura, reka twugamye imvura, ibindi turaza gukomereza ze uyu mugore wa nyawe. Kirimo hano mu gitabo ngiki ngiki. We, Mana yo mu ijuru we, ni ibi byandongereje burya, ni ibi ngibi. Nibyo koko, habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe. Avura amarozi arimo nk'ibitegano, ibihuhirano, ibigaburano, nyabingi ndetse n'ibindi. Ikindi kandi agakongora inyatsi. Ushaka kuvugana na muganga gakondo wamubariza kuri nimero ya telefone ikurikira. Ku magara yawe hakiri kare hatatagutenguha di.